Nongeye kubasuhuza mbabwira nti nimuhorane amahoro y'Imana. Reka mbabwire ko hari abakobwa bari muri Kigali ngo bakaba bise ngo ni boss babies. Abo ngabo ngo nibo bamanuka bakajya Nigeria. Ntabwo tuzi zahabu bacuruza, ntabwo tuzi iyo ariyo cyangwa se amabuye y'agaciro bacuruza kugira ngo babone izo note. Kandi se nta bigo bikomeye bakoramo kugira ngo tumenye aho amafaranga ava. Ahubwo ikigo cy'imisoro n'amahoro kigomba kujya kimenya imitungo yabo ndetse n'ayo mafaranga yaba bakayatangira imisoro. Dore ko bashinze kampani muri Kigali ngo bayita Kigali Baby Boss. Ntabwo nzi impamvu yabyo, namwe mujye mubyitaho. Gusa icyo nagira ngo mbashishikarize ni uko bamwe muri bo ngo ntibagitinya inda, ahubwo batinya sida. Nta nubwo bashaka gukoresha agakingirizo. Bamanuka Kizimbarwe, abasore bacu amafaranga yarashize, nabo bakamanuka Kizimbarwe bagakuramo imitezi, mburugu ndetse n'izindi ndwara, utibagiwe n'agakoko gatera sida. Banyarwanda, banyarwandakazi, nimureke dushishikarize buri muntu wese, cyane cyane urubyiruko kuko arirwo Rwanda rw'ejo, kugira ngo twirinde kunywa ibiyobyabwenge harimo urumogi na za mugo ndetse na za nzoga za dundubwonko. Hari aho bikomeje kuba ikibazo gikomeye, ugasanga abana batoya barimo baranywa inzoga ndetse n'ibiyobyabwenge.